Kubasuhuza bakunzi bacu. Nuba utari wakora subscribe, kanda subscribe aho hirya gatoya, ukahubona handitse subscribe, uhita uhakanda, uhita ukanda na like, nuko dukomeze twirebere videwo. Uyu munsi tugiye kubagezaho filimi bita Dhoom 3. Iyi Dhoom 3 tugiye kurebera hamwe uburyo yashutinzwe, ibyayiranze byose kuri scene yayo. Nongere nkwibutse, n'uba utari wakora subscribe, yikore, kuko iyi channel niyo icaho utuntu tw'ubwenge twinshi. Gusa ntihacaho ibi byonyine, uburyo filimi zashutinzwe, hacaho na filimi zisanzwe agasobanuye. Bakunzi bacu rero, tujye kuri iyi filimi hamwe ibintu biba byariranze byinshi cyane. Ngira ngo murimo kubona namwe, muba murimo kubyirebera, mubona ku ma screen yanyu cyangwa kuri mashini yawe cyangwa telefone yawe, uba uri kubona ibintu byinshi ukuntu biba biri kugenda. Nimba filime urayibonye, ngira ngo rero ukababona ibi byose ushobora kuba warabibonye. Kandi niba utari wayireba, ndakwibutsa gukora subscribe, kuko kuri iyi channel iriho. Kandi wayibona utari wakanda subscribe, ngira ngo uri kubona baba bari kuruza ikiraro iyi moto. Gusa mu bantu bayirebye, mwabonye ko ino moto yambukanyije ikiraro, gusa bafite edit, bahise bahinduramo ikindi kintu. Ngira ngo muri kubibona, icyamanutse mu mazi ntabwo ari moto. Tuza no kuri iyi scene yo mu mazi, uburyo yashutinzwe. Ngira ngo ko n'iriya moto ihambiye imigozi myinshi cyane, n'uwari uyitwaye yari yambaye masike. Ngira ngo mbonye kuri moto ivamo ikagenda, aba ari ku migozi cyane, ntabwo aba moto aba yigurukije ngo ayikuremo. Turacyakomeza scene zaranze ino filimi. Aha ngira ngo mwarahabonye ari kumanuka. Aha rwose yaranababaye cyane, kuko yakoze impanuka bari gukora ino filimi. Ako ntabwo yababaye cyane. Aha muri kubona ari kumanuka, ari kumanukira ku mugozi. Aha yari hahandi iyi filimi warayirebye, ari za marine ziri kumanuka ziza gutabara banki bari bamajije kwiba. Ngira ko aba bana rwose baba bazi gutwara cyane. Iyi bayita Dhoom. Abo ni abakinnyi bose baba barayiranze cyane. Ngira ngo ko n'abana baba bazi gutwara moto cyane. Urabona yuko barajya bagafunga feri ewani, pine inyuma ikiterura. Ariko ubu ni ubwoko bwa moto, ntabwo ari moto ari yose ibikora. Ngira ngo uri kubona no mu maso kuri kasike haba hariho kamera. Na utayibonye neza, kamusubiza inyuma urebe. Ngira ngo muri kubona byose rwose, muba muri kubibona. Navugaga iyo kamera muri kubona, iyo ni kamera nubona ari kasike. Niba mwibaza ibintu byinshi, mbona abagabo baba bayisize amabara menshi. Aya mabara mubona bisize ni ukugira kamera zabo, turiya tukamera bambaye ku makasike, tubafate neza. Aha rwose bagiye bagwa rwose. Jya gukora ko abazungu gukina filimi zabo ntabwo biba biboroheye habe na gato. Nanone mbibutsa, n'uba utari wakora subscribe, ukanda subscribe, kuko iyi channel yazigiye. Iyi channel kandi bayita 380 byinshi Films TV, ikaba ikugezaho agasobanuye gasanzwe, filimi zisanzwe, ikakugezaho n'uburyo zanakinwe. Urabona rwose hari baba abahanutse aho bari kwirukanka, ngira muri kwibona. Gusa batwereka ari mu muhanda ari kwirukanka. Aha yakinyemo abantu babiri. Gukina abantu babiri, ugiye kubona uburyo baba barakinyemo. Aha ngira murabona abari projecteur ari kubwira, abona akinamo abantu babiri. Projecteur ifite ububasha bwo kwigira umuryango, kubona ko ari projecteur y'icyuma kiba kiri impande ye. Nkwibutsa, kanda subscribe and like, kanda na like kandi unadusharinge, kuko muzamubona utuntu tw'ubwenge. Aha bari gutwara moto, ngira ngo kwibona abari mu muhanda rwonyi, mubonye yuko abari muri sare aho muri iriya migeri aho bari gutera iriya migeri, ntabwo kuyitera baba bari ku matapi. Bisabana n'ibisanzwe, baba bazi gutwara amamoto ewana, ibyo bakora baba babyumva. Aha yari muri sare, kugira ngo aha mwarabonye kabisa, kugira ngo nabo ko ririya bara ry'ubururu bari iriya bara ry'ubururu barikuyemo. Nongere nkwibutse, n'umutari wakora subscribe, yikore, kugira ngo uri kubona ukuntu hari byaragenze. Hari moto iba mama ibonye neza, niba utayibonye ubwo uraza gusubiza inyuma. Hariya muri kubona aturutse, basubize inyuma gatoya murebe. Navuga hari amahano agaturutse yakinye ari guturuka mu gikuta, ngira ngo murabizi. Niba mutarayibonye, ndabashishikariza gukanda subscribe kuri iyi channel, kuko murahita muyibona aho yagezeho. Jya muri kubona utuntu twinshi muba mutazi uburyo twakozwe. Wibutsa gukanda like, ukanda na subscribers kuri iyi channel 380 Byinshi TV. Ngira ngo rega nta nubwo najya ndavuga byinshi, kuko ibyinshi muba muri kubyirebera namwe, muba muri kureba mufite amaso kabisa. Aha abagiye gutabara, ngira ngo muri kuyibona. Anyamukona kuri moto aba ari kugenda ku mugozi, muri kuyibona. Gusa rero hejuru n'ubundi aba ari umugozi nabwo ufashe umutwe ugiye itagwa. Byari byose muba mwaratubonye kabisa. Ngira ngo mukora ku umuntu aba agurutse moto, mwonye muri kujya ko muba muri kubona ko ari ku migozi ubu abajama baba bari kugendera kabisa. Ubwira uti kanda subscribers kuri iyi channel. Hano imodoka ziba zibaranguka bya nyabyo, abantu bafite amafaranga, imodoka bafite imodoka bangiza. Aba ari yandi abakomando bari kumanukira ku migozi, ariko nyine aba baturukaga mu kirere ntabwo. Byaba muri kuba bafite n'ibikoresho ewana kabisa. Jya mukora ibintu muhora biturutse, biturika bya nyabyo, gusa nta kintu byangiza ariko biraturika. Ngira ko nakora moto ukuntu iri ku migozi mu mahembe, ahantu hose wanagiye mujya ko ari ku migozi ewana. Aho akamodoka ziriya polisi z'imodoka ziri kugenda, ngira ngo muri kuyibona neza cyane rwose. Kanda like, subscribers, unadukoresha rwose. Jya muri kubona imigwane yabo bari gukoresha kabisa ewana. Fata igiterezo yewe, nuko byagenze nyine. Yaramubona yagigurukije, mugiye kureba n'ukuntu bayipangaga filime, ukuntu yari igiye gukinwa, ko baratwara imodoka. Ngira ngo ni hahandi rwose yagiye akaguru rwose yakubise kwa ari amatibe, ngira ngo yatwaye n'igikombe cy'umusore ewana, award y'umukinnyi wa filime mwiza kabisa. Kubona ahantu ni ubwato bwa moto. Mwakoze cyane kudukurikirana. Kanda subscribe, ukande na like kuri iyi channel. Ibyiza byinshi ntibirangira hano kuri iyi channel.